Ibi byiza kuri mwese mukomeje kubana na televiziyo Rwanda muri gahunda zayo zitandukanye tubaha ikaze mu twinjemo ya makuru ku buryo burambuye yagizwe n'ingingo z'ingenzi zikurikira Rwanda rwakira inama mpuzamahanga y'ihuriro ry'abashoramari basaga 800 mu bijyanye n'ingufu zikomoka ku mirasire y'izuba baturutse mu bihugu 35. Nako kandi kuri uyu wa kabiri Kigali hateraniye inama ihurije hamwe abakora mu rwego rushinzwe kwita ku burenganzira bw'umwana bo mu Rwanda ndetse no mu gihugu cya Kenya. Hanze y'imipaka y'u Rwanda umunyamabanga mukuru Aroni Antonio Guterres yaburiye ko intambara yo muri Ethiopia irimo kwerekezaho bizagorana kwigarura. Nitwa Paul Rutikanga mu izina ryabo tujye gufatanya kubageza aya makuru reka nongire mbayikaze mbabwira ko u Rwanda rwakiriye inama mpuzamahanga y'ihuriro ry'abashoramari basaga 800 baturutse mu bihugu 35 barigira hamwe mu bijyanye n'ingufu zikomoka ku mirasire y'izuba ni mu rwego rwo gusuzumira hamwe uburyo bwo kurengereza ingo za mikoro make uwo muriro yanitabiriwe n'abafite inganda zikora ibikoresho byifashishwa mu gukwirakwiza umuriro ndetse harimo no gukorwa nimurika ry'ibyo bikoresho ni inama yateguwe n'ihuriro mpuzamahanga ry'ibigo bitanga ibyuma bihaha abaturage amashanyarazi ryitwa GoGRA ku bufatanye na banki y'isi umushinga wayo witwa Lighting Global Program ndetse na Minisiteri y'ibikorwa remezo n'ibindi bigo by'abikorera abari muri inama bakavuga ko kugira ngo isi igere ku ntego zayo zo gucanira buri wese bitarenze 2030 akenewe miliyari 23 z'amadolari ya Amerika basaga miliyari 1 nibo bakeneye amashanyarazi ku rwego rw'isi kugeza magingaya. Mu yandi makuru mu karere ka Rubavu kumva umwaka w'amashuri wa 2022-2023 utangiye abana bari barataye ishuri ndetse n'abacicikishirije bifashe gahunda yahawe inyito yazana uwawe nzana uwanjye abagera kuri 739 bamaze kugaruka mu barenga igihumbi. Faraji Nitegeka mu nkuru irambuye. Mu rwunge rw'amashuri rwa Busasamana ya kabiri mu karere ka Rubavu muri iki gihembwe cya mbere cya 2022-2023 umubare w'abana bagannye ishuri wariyongeye ndetse barengeje 100 bari baracikirije hamwe n'abari bararivuyemo baragarutse. Bavuga ko kugabanya amafaranga y'ifunguro rya saa sita biri mu byatumye bongera kugira umutima wo kugana ishuri. Ubwo nanavuye mu bitewe n'uburwayi na mikoro ndago yarahagije turi kwishyura 21 na 400 noneho ugasanga wenda nishyuye nka 1/2 kumva rero kubona yandi byarangoraga cyane nyine. Nari naravuze imyenda nari niganaga imyenda zisanzwe none naragarutse. Yamaze imyaka 3 atiga kubera uburwayi nyuma hiyongeraho n'ibyago byo kubura ababyeyi bombi akiri muto. Uyu ni nyirazana zose Anualite n'ikiniga cyinshi avuga ko urwo ruhuri rw'ibibazo yanyuzemo hatirengagijwe n'ikibazo cy'amikoro byose byamudindije mu myigire ye gusa kuri ubu yumva anezerewe kuko yagarutse ku ntebe y'ishuri. Mu wa gatatu ndiga naribanaga mu nzu njenyine ndi nabonaga uwo kumbahira cyangwa ngangurire munini forome n'amakaye icyo kigatuma ndabasha kujya kwiga neza kubera ko nibanaga ndababyeyi bumfite nje ku ishuri kubera ko igihe cyose nabaga ndi mu rugo numvaga ko ndava mu ishuri nubwo ndababyeyi bumfite. Urundi rugero rugaragaza ko gahunda yo kugabanya amafaranga y'ishuri natangwaga n'umunyeshuri kugira ngo ahabwe ifunguro ku manywa biri guhindura imibereho ya benshi. Ninza yikorera Enoch ku myaka hafi 19 yiyemeje kongera gutangira umwaka wa mbere w'amashuri abanza kandi ngo ntafunwe bimuteye. Na zakiriye neza kuko morogarige nageraga yo ngabwirirwa ariko bono ndi kugera ku ishuri nakwiga nkajya no kwiga nditaye ngo ndi kwigana n'abana batoya. Ari njaka gusoma no kwandika kuko muri kigenda kindo akurutarize. Ku ishuri rya Busasamana ya kabiri abandi 123 bari barataye ishuri abandi bararicikiriza baragarutse. Ubwiyongere bw'abana muri iri shuri bugaragarira mu kuba mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza afite abanyeshuri bagera kuri 612 bavuye kuri 300 bariho umwaka ushize. Ubuyobozi bw'iri shuri bugaragaza ko
Ibi byose bishoboka kubera gahunda nziza ya leta ishishikariza umwana wese kugana ishuri. Patrice Ngirira Batanyurwa ni umuyobozi w'iri shuri. Umwana twagiye tumusaba ko ashoboye akagira utuzanira igiceri cy'ijana cya 50, bityo biza gutuma abana tubishurira. Ubu ngubu nabo bakaba bicaye mu ishuri nk'abandi n'ubwo iwabo mu muryango wabo bagize ute bafite ubwo bukene. Ngira ngo ababyeyi bacu bagiye baturage imirima twe bakuru, ariko abatoya nta kindi babaraga uretse ubwenge. Ejo rero hazaza aho umwana ari mu biganza bye, kandi kuko kuba ari mu biganza bye nuko yaba afite mu mutwe hazima. Icyo rero nicyo dushaka kuraga abana bacu, kugira ngo ubwo bumenyi n'ibindi bazaba bafite nibyo bizadufasha kugira ngo ejo biteze imbere, bateze imbere igihugu cyacu ndetse n'ababakomokaho. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buhamya ko gahunda yazana uwawe nanjye nzana uwanjye ariyo yatumye umubare munini w'abana bari bararicikirije n'abandi bari bararivuyemo bagaruka, kandi ngo n'abataraza hari icyizere ko batazahera. Akarere ka Rubavu kari gafite abana 1,070 bavuye mu ishuri, ariko kuri ubu abagera kuri 739 bamaze kugaruka, kandi ubukangurambaga bubasaba kwitabira ishuri burakomeje mu yindi gahunda yiswe umudugudu mu ishuri. Faraji Nitegeka mu karere ka Rubavu. Twerekeze mu majyaruguru y'u Rwanda, hatangirijwe icyumweru cyahariwe uburezi mu karere ka Burera. Tukaba turi kumwe na Robert Byiringiro uherereye muri iyi ntara y'amajyaruguru. Robert Byiringiro, tubanje kubasuhuza amajyaruguru, mwiriwe neza? Mwiriwe neza Paul Rutikanga. Yego, hanyuma iby'iki cyumweru cyahariwe uburezi byatangijwe, twavuga ko hazagaragaramo ibihe bikorwa bizakorwa bitari bisanzwe bikorwa. Urakoze cyane Paul. Ni icyumweru cy'uburezi cyatangirijwe hano mu ntara y'amajyaruguru, birumvikana gitangirirwa mu karere ka Burera kuri groupe scolaire ya Kagogo. Ubu niho duherereye mu murenge wa Kagogo, birumvikana. Ibikorwa rero bizagenda byibandwaho nk'uko mutangiye mubitubazaho rwose, harimo gusura ibigo by'amashuri mu gureba koko micungire ibigo niba bihagaze neza, harimo gusuzuma neza kijyanye n'amasuku agomba kwitabwaho mu bigo by'amashuri, ndetse no kureba niba koko abana bari bateganyijwe kugaruka ku bigo by'amashuri baragarutse. Aka kanya rero ndi kumwe na guverineri w'intara y'amajyaruguru, madamu Nyirarugero Dansira. Reka duhite tumwakira. Yari ari kumwe n'ubuyobozi, cyane cyane abayobozi baturutse muri minisiteri y'uburezi ndetse n'izindi nzego. Reka tumwakire atubwire ese icyo babashije kuba babona hano kuri iki kigo cya groupe scolaire Kagogo ni iki, ubujyanama batanze ni ubuhe? Mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Uyu munsi mwatangije cyumweru cy'uburezi muri iyi ntara y'amajyaruguru, ese mu by'ukuri ni iki kibanze kizibandwa uretse bimwe mu by'ingenzi mwagiye munagarukaho hano? Murakoze. Ikizibandwa muri iki cyumweru cy'uburezi cyane cyane ni ukureba niba amabwiriza ya minisiteri y'uburezi yahaye ibigo by'amashuri bijyanye n'amafaranga y'ishuri bagomba kwishyura, niba koko ibigo by'amashuri byayubahirije. Akindi tukareba programme school feeding, ese abana bose bari kurira ku ishuri. Tukanareba kandi ubwitabire bw'abana muri iki gihembwe, niba abana bagomba kuza ku ishuri bose baraje. Akanyira kureba imicungire y'ikigo, tukareba isuku, tukareba uburyo abarimu bitabira amasomo ku gihe, n'uburyo abana bashishikarizwa kwiga, mbese tukareba ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma ireme ry'uburezi rirushaho kwimakazwa. Hano kuri iki kigo rero ni ubuhe bujyanama mwatanze mukurikije ibyo mwagiye muhabona? Murakoze. Ku bigo bibiri tumaze gusura, icya mbere twabagiremo inama ni ukumenyesha ababyeyi amafaranga agomba kwishyurwa, kuko twabonye kugeza uyu munsi nubwo amabwiriza yari yatanzwe, ariko nk'ikigo twabanjeho ntabwo abanyeshuri bamenyeshejwe amafaranga bazishyura, ndetse n'ababyeyi bari bishyuye yandi ya mbere kuko bari basi bashifitinga bagahita bajya kuri 19,500. Twabasabye ko bigomba gukosorwa mu buryo bwihuse. Uyu munsi abana bakamenyeshwa amafaranga bagomba kwishyura, ikindi kandi ababyeyi bakazamenyeshwa mu buryo bwihuse. Ikindi twabonye ni isuku, kuko twabonye isuku itageze ku rugero rushimishije. Twabasabye ko bakora ibishoboka byose isuku ikaba isoko y'ubuzima, bakabikora neza ku buryo ikigusanga kirangwa n'isuku ndetse n'abana muri rusange. Dusoza ubutumwa mwagenera abadukurikiye muri aya masaha, kuko biragaraga ko nk'imibare hari abana bataragaruka mu bijyanye no kuba bakomeza amashuri yabo, bagiye batakaza bava mu mashuri. Kuri iki kigo twabanjeho byagaragaye ko abana bagera muri 19 bagaruye mu ishuri baranishimye, ariko haracyari abandi bakiri hirya no hino nk'uko n'ababyeyi babigaragaza. Basabwa iki buri wese kugira ngo abigire ibye b'abana bashobora
gufata amashuri kugira ngo bayagarukemo. Murakoze. Ikigiye gukorwa ni ubukangurambaga buhuriweho, yaba ari ibigo by'amashuri, abayobozi, abaremo, abayobozi mu nzego z'ibanze, abikorera, amadini n'amatorero, twese tugafata inda n'ikigikorwa kugira ngo abana bakiri mu rugo bagaruke ku ishuri, ko byagaruka kwa umubare w'abana bateraza ku ishuri. Tuvuga ko iki kimwe mu kiteze umusaruro ushimishije. Murakoze. Iki kimwe tukiteze umubyizi cyangwa umusaruro ushimishije, cyane cyane ko bari abana barakiri hanze iki cyumweru, dukora ibishoboka byose bakagaruka, ariko nari amakosa nari yabaye ku kijyanye n'amafaranga y'ishuri, ababyeyi bagombye kuba bishyura, ahari amakosa agakosorwa, ndetse ni gahunda ya school feeding ku buryo ababyeyi bashishikarizwa kuyigira iyabo. Murakoze cyane. Murakoze, ndabashimiye. Paul, icyo twakubwira ni uko muri iki cyumweru cyatangijwe cyo kureba, kuko ni icyumweru cy'uburezi, mu kureba koko niba amabwiriza Minisiteri y'Uburezi yashyizeho agenda yubahirizwa. Hano mu karere ka Burera nyine bagiye bagaragaza ko nibura abanyeshuri bagera mu 1400 aribo bataragaruka ku mashuri, ariko wajya kureba imibare y'Intara y'Amajyaruguru urasanga neza mu mashuri yisumbuye abagera mu 600 barenga bataragaruka ku bigo by'amashuri, ari naho hanatanzwe nibura ko buri wese akwiye kubyira ibye, ababyeyi bagahaguruka, inzego zibifite mu nshingano bakagerageza kugira ngo abana bataragaruka mu bigo by'amashuri bashobore kuba bagaruka, kuko Leta yagiye igira byinshi ikora mu bijyanye no kubaka amashuri, ariko ugasanga harimo abagiye bava mu mashuri. Gusa hari abo twaganiriye ku munsi w'ejo bagaruwe hano ku kigo cy'amashuri cya Groupe Scolaire Kagogo, baragaragara ko bamwe bagiye barivamo bitewe no kuba hari ababyeyi batakurikiranye uburere bw'abana, ibijyanye n'ubushobozi mu miryango, bakavuga ko bamwe babuze amafaranga y'ishuri ndetse n'ibikoresho. Ariko abenshi hagiye hanagaragazwa ko kuba Minisiteri noneho y'uburezi yaragiye igerageza kugabanya amafaranga y'ishuri, nabyo bizakomeza kugenda bifasha aba bana kugira ngo bagaruke mu ishuri, bitewe n'uko hari n'abandi baba baragiye bavuga ko ari urwitwazo babuze ubushobozi, ariko uyu munsi noneho nta rwitwazo bafite, ahubwo abana bose bakwiye kuza mu ishuri. Robert Byiringiro, tugushimire. Murakoze cyane Paul. Muyandi makuru, ubuyobozi bwa pariki y'Akagera ku bufatanye n'ikigo gicunga pariki y'Akagera African Parks bwamurikiye abaturage bo mu murenge wa Kabare mu karere ka Kayonza umushinga w'ubworozi bw'amafi ugamije guhindura imibereho yabo ndetse no kubungabunga ikiyaga cya Gishanda giherereye muri uwo murenge wa Kabare. Umushinga ukorerwa ku buso bwa hegitari n'igice, hamazi yifashishwa mu byuzi by'amafi akogotwa mu butaka hifashishijwe imirasire y'izuba. Abaturage bavuga ko uyu mushinga wabagiriye akamaro bitandukanye n'uko bari babayeho mbere. Tukimara kubona ubworozi bwo mu kiyaga cya Gishanda, twebwe twahise twiteza imbere, imirire myiza turayibona, turangije twebwe iwacu mu ngo nk'abadamu, twebwe ntabwo twisandura ngo tujye no mu nama cyangwa amahugurwa. Kugeza ubu ngubu umuntu ashobora kuba yabona amafaranga akagura inka akayishyira iwe mu kiraro, mu buryo abandi bazirobagamo bazihushura nta koperative irimo. Twebwe nk'abadamu ntabwo twashobora kujya kuziba, n'iyo mirire yofi ntabwo twabonaga. Kugeza iyi saha rero twebwe ubu ngubu turimo turajya ku munzani tugapimisha tukagura ifi za mbere z'umunsi wa mbere mu kwezi, turaba iminsi 10 ifi za mbere zihabwa abanyamuryango ku buntu nta faranga batanze. Ubwo rero nkatwe abadamu hano twahabonye n'akazi bakimara kuzana uruganda, naho hose mu kiyaga mu kubungabunga inkengero zacyo, twebwe twabonagamo akazi bakaduhemba, tukajya kwambara umwenda mwiza, tukajya gusenga dusheramye, tukakira n'umushyitsi mu gihe twahashye yafi. Aho dutangiye kubonera ibyuzi bya kijyambere, inyungu dufite twabonye za mbere, baduhaye akazi, abana bacu bariga, emwe n'abasohotse hano babahaye akazi, wagize umugisha umwana w'agatsinda arimo hano arakora. Hanyuma kandi n'ubu batangiye kongera kudutereramo umurama muri ibi biyaga bitwegereye. Muri ibyo byuzi bya kijyambere biteganyijwe ko bizajya bivamo hagati ya toni 30 na 40 z'amafi ku mwaka. Ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB kikaba kivuga ko ubusanzwe mu Rwanda ubworozi bw'amafi buzana 10% by'umusaruro w'amafi. Mu Rwanda hakaba haboneka toni 39,400 ku mwaka, intego akaba ari uko mu mwaka wa 2024 u Rwanda rwaba rubona nibuza toni 127 ku mwaka. Umushinga w'ubu bworozi bw'amafi watwaye miliyari 2 z'amadolari y'Amerika.
Amakuru tuyakomereze mu karere ka Karongi aho ubuyobozi bwagaragaje ko bwafatiye ingamba ikibazo cy'abana bari munsi y'imyaka itanu birirwa bazerera ku mihanda kuko biri mu byongera ikibazo kigwingira mu bana ndetse n'imirire mibi. Jean Paul Turatsinze aherereye muri aka karere ka Karongi. Turatsinze, tubanje kukwakira. Mwiriwe neza i Karongi? Mwiriwe neza Rutikanga, tumeze neza hano i Karongi. Iki kibazo cy'abana birirwa bazerera bataye amashuri ndetse bakaba banageze aho ubuyobozi bw'aka karere buvuga ko bugiye kugifatira ingamba zisumbuyeho, ngira ngo duhere ku miterere yacyo nk'umuntu wabashe kuhigerera niba koko ari ikibazo gita kinagaragara amaso. Nibyo Rutikanga, koko iyo ugiye mu miryango hirya no hino muri aka karere mu mirenge itandukanye ugenda uhasanga abana bari munsi y'imyaka itanu bakagombye kuba bari mu marerero no mu bigo mbonezamikurire, ariko ugasanga bari aho ngaho barazerera ku kijyanye no kwitabwaho, ugasanga uburere bwabo burugarijwe, bafite ibibazo bitandukanye by'imirire mibi, ugasanga harimo na bamwe mu bagwingi. Rero niho ubuyobozi bw'aka karere ka Karongi bugaragaza ko uku kuzerera kw'abana biri mu biteza umurindi ikibazo cy'igwingira. Hari byinshi byagiye bikorwa, murabizi ko ubushakashatsi ku mibereho y'abaturage DHS bwa 2015 muri aka karere ka Karongi bugaragaza ko kari kuri 49 n'utundi duce ku ijana, baramanuka muri 2020 bagera kuri 32 n'ibice 4 ku ijana. Urumva hari umuhate washyizwemo, ariko baracyafite igwingira rikiri hejuru ugereranije n'uturere tumwe na tumwe two mu mujyi wa Kigali. Iki rero kiraterwa n'uburangare bwa bamwe mu baturage bareka abo bana bakirwa ku mihanda. Ahangaha niho bafashe gahunda yuko buri murenge ugomba kugira ikigo cy'icyitegererezo, twavuga nk'irero ry'icyitegererezo bashyiramo abana b'imyaka itanu, umurenge ukabitaho ufatanyije n'ababyeyi babo bakajya bahabwa igikoma. Hakaba noneho n'andi marerero nanone ashyirwamo abana bari munsi y'imyaka ibiri. Ahangaha ni mu rwego kugira ngo bakemure ibyo bibazo by'abana birirwa bazerera ku mihanda. Murabizi hasigaye umwaka umwe kugira ngo igihugu kigere ku cyerekezo cyihaye cyo kuba twageze kuri 19% by'abana bagwingiye, mu gihe ubu ngubu tukiri kuri 33% nk'uko ubushakashatsi bwa 2022 ku mibereho y'ingo bubigaragaza. Ariko ndi kumwe n'umwe mu baturage ba hano muri aka karere ka Karongi, ndagira ngo Obed mutubwire iki kibazo cy'abana birirwa bazerera ahangaha, ese giterwa n'iki, mwagifatiye izihe ngamba? Mu by'ukuri izerera ry'abana mu muhanda hari igihe bituruka ku babyeyi, ugasaba umubyeyi yatereranye abana yenda agiye kunywa, abandi bakabyarwa nabo abandi bavuga ngo ni indaya, ubwo ugasanga nyine ibyo byose biri gukomoka ku mubyeyi. Hakaba ariko nanone n'umwana unanira ababyeyi, ariko icyo cyo yananira ababyeyi inshuro nyinshi hari igihe wiyambaza abayobozi b'inzego z'ibanze uti nimufashe nimufashe, ndabona umwana yananiye. Iyo atangiye guterayo amajwi icyo gihe byanze bikunze wa mwana baramukibanura akagaruka. Ubundi se umwana ananira gute umubyeyi kandi ari wo mwibyari ari nawe ugomba gukurikira uburere bwe? Nyine icyo gihe iyo habayeho guteshuka ku nshingano ho gatoya, icyo gihe uteshutse ku nshingano gatoya zo gukurikirana umwana, akabara nk'icyo kurya gihagije, akabona ntacyo ari bubone mu rugo, ntacyo ari bufatike, ari bufate saa sita cyangwa nimugoroba, icyo gihe bimutera ubuzererezi. Reka dusozere naho tuvuga ngo izi ngamba zo gufata abana bose bari kuzerera ku mihanda ababyeyi babo bakanabibazwa noneho bakabashyira muri ibi bigo byihariye, mubona biri gutanga uwuhe musaruro mu kurwanya imirire mibi n'igwingira? Ibi ngibi ndabifatira mu ijwi ry'umukuru w'igihugu yavuze ati, nyakubahwa Madamu Kagame yaravuze ati fata umwana nk'uwawe. Icyo kintu ni ikintu cyiza, kubera ko nanjye umubyeyi mbonye umwana azerera mu muhanda numva mbabaye, kubera ko nkavuga nti ese wa mubyeyi we nk'iyo duturanye ukana umwana wawe azerera turakora iki? Ubwo icyo gihe turicara muri ka kagoroba k'umuryango tuvuga ngo uyu mwana reka dushakishe uburyo tumugarura aze turebe uburyo yagira ubundi buzima bwiza, kuko umwana wari mu muhanda n'usanga avamo babandi bashikuza abantu amatelefone, ugasanga yambitse ubusa ababyeyi, mbega nta kintu na gitoya cyiza
akora. Urakoze cyane ndagushimiye. Rutikanga nakubwira ko izi ngamba zafashwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Karongi ziri muri gahunda zo no gukundisha abana ishuri kugira ngo bazamuke. Urumva ni wa mwana w'imyaka itagera kuri 5 iyo atojwe kugana amarero n'ibigo mbonezamikurire bimufasha iyo yazamutse gukura akunda ishuri, ibi bigaca na cya kibazo cy'abana birwa bazerera bata amashuri, ugasanga rero ni ba bana b'igihugu. Nakubwira ko aka karere ka Karongi ni kamwe mu turere 13 twafashijwe mu mushinga w'abanki y'isi mu kurwanya ikibazo cy'igwingira n'imirire mibi, ku buryo kashowemo amafaranga menshi, nabo baragira ngo bazagere mu mwaka w'2024 bavuye kuri 32% n'ibice 4% by'abana bagwingiye bariho bagere kuri 19%. Jean Paul turatsinze, tugushimire. Nanjye ndabashimiye. Mwandi makuru mu gihe ubuyobozi bw'urwunge rwanya rw'amashuri rwa Nyabihanga rwigisha imyuga mu murenge wa Gikunda mvura mu karere ka Rusizi basaba ababyeyi cyane cyane abaturiye kuzana abana barangije icyiciro rusange kwiga muri iri shuri ko ryabuze abanyeshuri, ababyeyi ndetse n'urubyiruko barasaba nabo ko hanashyirwa imyuga y'igihe gito ku batararangije icyiciro rusange kuko abenshi ari cyo kibazo bafite. Jeanne Ndayizeye arakomeza n'ibindi kuri inkuru. Ni ishuri rifite uburezi rusange kugera mu mwaka wa 6 wayisumbuye, rikanagira igice cya tekinike imyuga n'ubumenyingiro TSS. Kugeza ubu yaba arabaza kwiga mu burezi rusange ubu bafite wa 6 gusa. Nabaza gutangira icyitwa revo ya 3 muri TSS nabo ni bake cyane. Ubuyobozi buvuga ko nta banyeshuri bajya boherezwa kuhiga kandi ari ikigo kizwi, ndetse ngo nabatsinze kuri iki kigo babohereza ahandi. Ibi ngo ni imbogamizi ku kigo no kubarimu babura abo bigisha, nk'uko bigarukwaho n'umuyobozi w'iki kigo Nyirabigirimana Constance. Ejo bundi hari abarimu 3 byagaragaye ko babuze sharija rero bitewe n'uko umwaka wa 4 n'umwaka wa 5 muri General Education nta bana twabonye, amashuri arafunze. Ejo bundi nakoze raporo nandikira umuyobozi w'akarere. Nyirabigirimana akomeza avuga ko batazi impamvu batoherezwa abanyeshuri nk'ahandi, nyamara ibikoresho byose babifite bigenewe abana 90 buri mwaka bigakoreshwa n'ababarirwa mu 10 gusa. Ni ikibazo ubuyobozi buvuga ko gikomeye cyane mu gihe hafi aho mu giturage abana bahari. Iri shuri ubu ngo riri mu bukangurambaga mu baturage ngo bareke abana baze kwiga. Hagataho tujya mu nteko z'abaturage buri wa 2 9:00 tukigabura, tukakoramo bakeya bakigabura imidugudu, tukajya kuganiriza abaturage n'inzego z'ibanze hereye ku rwego rw'umurenge baradufasha no ku kagari. Hanyuma kandi twashatse na megafone aho tuzenguruka urugo ku rundi tugenda tukora ubukangurambaga ku buryo icyizere kirahari ko bizatinda ariko bizatungana. Ababyeyi n'urubyiruko muri uyu murenge bagaragaza ko iri shuri ry'imyuga n'ubumenyingiro ryaje rikenewe, ariko imbogamizi ari uko ryakira abatsinze icyiciro rusange cyangwa troncome gusa, kandi hari urubyiruko rwinshi rwacikije amashuri. Rira shuri iriya myuga twakayize kandi turabikunze, ariko hari abantu bamwe hana benshi twacikirije amashuri tutarakora troncome. None rira shuri rishaka abantu bakoze troncome. Twebwe twifuzaga kuhiga, ariko kuri njye numva ariyo mbogamizi mbuza kujyayo. Barangije turokome bakavuga ati twe dukeneye kugomeza twiga, ni ukubashakira ishuri ku rya 5 kuko ariho tubona hafi hatworoheye. Ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi butangaza ko amasomo y'igihe gito short courses yemewe gusa muri TSS zamaze gushinga imizi. Ikigomba gukorwa ngo ni ubukangurambaga nk'uko bivugwa na Nsabimana Theogene ushinzwe uburezi mu karere. Umbyukuri short courses ntago ziremerwa mu aya mashuri ya TV ya TSS Wing, kubera ko haramutse hayihutiye gushyiraho ama short courses bishobora gutuma ababyeyi bumva ko ari amashuri abana biga batazabona diplome. Aho short courses zemewe ni kuri za TV Wing zamaje gushinga imizi zashinze imizi ku buryo usanga abana bijyanayo bitasabye za mobilisation zihambaye. Rero ntabwo kiragera cyo kuba bahabwa uburenganzira bwo kuba bakoresheje short courses. Ugomba gutegereza, ahubwo icyo bakwiye gukora ni gukundisha ababyeyi ndetse bagakundisha n'abana bigisha amashuri cyangwa se amasomo ya tekinike n'imyuga n'ubumenyi. Groupe Scolaire Nyabihanga TSS ubu ifite abanyeshuri 34 muri tekinike imyuga n'ubumenyingiro muri revo ya 3 n'iya 4
yagombye kuba ifite abarenga 180. Ibigo byose byahawe TSS mu karere ka Rusizi ibyinshi bifite ikibazo cyo kubura abanyeshuri bo mu mwaka wa kane mu burezi rusange n'abajya muri tekinike imyuga n'ubumenyingiro TSS. Jeanine Ndayizeye mu karere ka Rusizi. Kuri uyu wa kabiri Kigali hateraniye inama ihurije hamwe abakora mu rwego rushinzwe kwita ku burenganzira bw'umwana bo mu Rwanda ndetse no muri Kenya. Bari muri urwego rwo kwita ku burenganzira bw'umwana muri Kenya bari kwigira ku Rwanda uburyo batangiza ndetse bagashyira mu bikorwa gahunda yo kurebera abana mu miryango bakava mu bigo bisanzwe bibita nk'uko byashyizwe mu bikorwa mu Rwanda. Kugeza mu gihugu cya Kenya habarurwa ibigo bigera kuri 800 byita ku bana bavuye mu miryango ndetse n'abadafite imiryango ndetse abana barenga 45,000 babarizwa muri ibyo bigo. Judy Ndugu kuriye ikigo cyita ku bana muri Kenya avuga ko ari ingenzi kwigira ku byagezweho mu Rwanda kuko nabo bumva ko kurerera umwana mu muryango bifasha imikurire myiza y'umwana. Studies have shown that when children are raised in institutions their development is hampered. Ubushakashatsi butandukanye bwagiye bugaragaza ko abana barerewe muri ibi bigo bagira ikibazo cy'imikurire cyane cyane imikurire y'ubuzima bwabo bwo mu mutwe, ugasanga hari byinshi bagiye babura cyane ko usanga bigoye kuri bo kugaragaza amarangamutima yabo ugereranyije nuko byabimeze bari mu miryango. Kuko uburyo bwose ibi bigo byakoresha hari ubumenyi ndetse n'uburyo bwo kwita kuri aba bana batabasha kubaha. Rero urumva ko nubwo abana barerwa ariko hari uburyo bifungirana mu buryo batabasha kugaragaza amarangamutima yabo, urumva ko ari ikibazo gikomeye ku gihugu kuko nta musaruro byatanga. Ngiye numva iyi ari impamvu ihagije yatuma abo bana bavanwa muri ibyo bigo. That to me should be good enough reason to move away from overly depending on that kind of care. Mu izina ry'abamfashe kugira ngo tubashe kuyabagezaho turabashimiye kandi cyane ko mwabanye natwe. Gahunda za televiziyo Rwanda zo ziracyakomeje, komeze munogerwe nazo, ugire ibihe byiza.